Quand tu vas commencer à débucher. Yeah, yeah, yeah. Ladies and gentlemen, moi, je suis Chibouke, à couvrir l'ingénieur de tous les dossiers, Vamenya. Chibou. None se urashaka ndimbishe mpaka. Turaho. Wahubwo se wari uraho. Ayi bitabuhahisha. Ho kumansura. Imbere. Kubyina. Imbere y'umubyini. Uritanga. Aho muri bwa memory umunya mutaru mansu. Ah, tu vas suivre. Je vais te dire. All eyes on you. Umva ndasuza abantu bari ngoma abantu bari mu matyazo abantu bari Irango Nyirango tumba rango mukuri campus abantu bitaba abantu muri ku karubanda hehe handira uziko twinjiriwe usiko na muyango mwavuye mu ntara mukaka dufatana ma After kabari na farumasi na maroji na bushe buri business teze imbere yindi byose biri kunzi no no ndazamuka mvanye muri kabari ngo yaravuye kwirengwa ikintu tongo nimba ari kibyihishe nyuma turazamuka batamya ngo dore kwa ndimbata yesa mbyango abastaye nta kintu mumaze ngo dore ngo umuntu ufite hotel ngo mudugudu ukuntu ngana ngo harose ne kwa ndimbata harose ne kwa ndimbata ngo ndekabara kodesha we no andi bita kwa ndimbata sikora amadomo menshi ngo bazikore hotel yo kwa ndimbata Non, c'est Papa Savo.
Kapa pasa vayenda na maguru. Ego. Inoza rurindo. Rurindo. Agenda na maguru zindutse. Baba wageze. Nubundi aha na bikigari ntagashika ikigari. Nubundi yaturutse wa. Umuhanzi. Akatiririye nuri ntashika ikigari. Ako kibo. Abantu baturutse kure. Abanzi baturutse kure mu muntu bitano pucha. Nupucha. Chutia. We have no kuchombo. Yambuka amazi ahanatuye haje imodoka ngo umunsi umwe bayitwaye mu bwato. Umunsi umwe bagiye kwereka abaturage. Nibwo ngo abaye imodoka. Batwaye imodoka yakwereka abaturage bongera bayigarura. Mu bwato. Mu bwato. Okay. Ku kibwa cyo. Ndabona avuga amagajwa nerekera ku nkombo. Ndashaka gucalenginga kibonke. Kibo. Uramutse utashi wawe. Ugasanga bamenya yagusuye. Atakubwije ntago yigeza kuvuga ko abuzi wawe kugusura ugasanga madamu wawe yamutekeye umusosi cyaje ku meza umusosi utanaheruka tu wakwaktinga gute nakwigira nkaho nta cyabaye ako ninjoro nka musebya gute se nyine nkaje nkubwira bamenya ashano umwana mwiza gusagira defo nyine hari ukuntu ariko akabona ko nta mutima mubi ibyo yakoze bamenya n'umwana mwiza ako nkasa nkuri kumubwira amabanga kandi ntabishaka ibira n'umwana mwiza arasurana niyo naba ntari araza ariko abantu akamukwaha kana ejo bundi yashatse umugore biramunanira agira karimi kareshya avuga ibintu kumva nibyo ariko ntabikurikize kuko mbanze ngo yari byamubwiye ikindi buriya mu buriri nta kigenda mu buriri ugiye kunsebye se burundu oya nyine nge cyumva nshaka nuko gumana bwa bushuti bwanje nawe nkabukwima hariyo none se uguvuze mu buri nta kigenda akagita ashaka kumva nta kigenda kunyine nta gashobora yarumvishije hi kigenda nawe akeneye kumva ariko mbivuze ari nta kigenda yakumva koko nta kigenda yindi pa irapfa kuruta nta kigenda kigenda ese ramaza uri kwiso wisokeye bisanzwe amaze nago mbizi ko afite umugore ariko ndakoresha copine cyangwa fiance urumva uraho kwa kundi wisokera gutya ukavuga ati wenda mvuye muri jenzi aya masaha nago mita ndyama kandi niba hano nikatisha ukikatisha kandi ufite umukobwa wihebeye mu rukundo byatari kanikatishe wenda hano muyango ya hostings niho hari ndibaza nta wundi muntu hosting ikigari ngo atwike utari muyango niba utarage nawe ya hostings bana banabimenye buriya muyango ni best one ikabise best one if you know no kwikatisha gutyo uri kwiceseresa ukayitubona kibonke kuri comptoir na girlfriend wawe baricaranye kuri kontwari bahuje urugwiro hari no gutanga utuntu tw'udusomyo dutazi ndashaka reaction yawe aho ngaho gute aho ngaho nk'umuyaga nawe arimo aranasoma natangira kuri telefone hamagara umudogiteri tuziranye abaye ngo umuntu ngiye gukomeretsa gutegura ipfuko ngiye kumuzana mu kanya urumva ubwo kibonke inkuru ze mwazimenye ndi kwisiba nisobanukuramo kubisa icupa uri inzu nyica wa nyuhereje strike cyangwa ukandi poti ngo hari umpamye yegura YouTube bakayifunga cyangwa ajya guhuruza umugore we namubwira ati ngwino nkwereke ibintu umugabo wakora ukamuzana bamenye ariko nta n'imiyaga ari kugushyirira ngwino nkwereke ibintu umugabo wawe akora kandi naranyamwe ngo uriya muntu uri kumwe na Kabutoni njye bamenya dore ibyo ni byo yirirwa akora araregana kandi hari abantu bameze
wanyu murarangi. Je suis un peu plus de temps. Ugasanga message muyango yakwandikiye ndende ati Ramazani ndagukunda ne naragukunze rwose nabuze ikintu mbigenza ariko menye ko ukunda umunsi nda hostinga wende rugero inferno please waza kuza tugasanga cyo message atari ngiye ise kandi urabizi neza ko afite umugabo n'umugabo uramuse urabizi neza ko afite umutware message iramanutse iriho n'udutima n'utuntu tw'utubizubizu wakora iki wavuga ati muyango wa mu telefona warindira umugoroba ukagera ukajyayo wamusubiza message ni ibintu byoroshye kuhita nyenda hajya kuri banki nkabikuza wenda atariweze kungurira kwa ari ngiye uze kugura kandi kimenyera abantu ndamutekerezaho rwose ntabwo nakurisha ntekereza kuri kimenye ikindi cya kabiri rero umuntu ntekereza ko ntongera kugura kimenye mu kanwa ngo bitaza kumpfana nabuze abanza nka megashwa nkabaza muyango ari yasinze nije hostinze ati bapera ari wawe ari muzima ari cupanyo ngatinya ku message ari oke yansanga handi yavuze Je ne sais pas si tu es un homme. Wena wana mugira imwe. Uko navuga ati ikibazo nako bakibaje kimenye hari. Eh, ubwo rero ntaho hari umuntu tahari n'abahari. Aki cyo nakora kimenye ni ibintu byoroshye n'uze kimenye. Numushuti wanje. Nanjye nashaka message mwandikira kimenye. Kamubwira iki? Eh, utamushaka nanjye mu dufoto mwoherereza. Yamuha ko ati kino cyana kirakwemera buriye. Nta make ashaka kintu kiri buze kugira kimenye bize. Ku buryo atari buze gutana atinze nawe. Urumva ubugome mfitemo? Narinziko wa mwandikira message umubwira ati ndi kumwe na muyango. Ndi kumwe na muyango. Musaza gazasanzwe mana tuba turi kumwe. Uwo munsi nabona hinduye status. Urumva ko ni so waje ni isura nziza. Uzi ikintu gitangaje. Je ni ukwihesha ibintu byundi. Ndiye ko bino binari kuvuga mu kanya biba biri kuri TikTok no kuri Instagram. Kimenye ahantu uri hose uri inshuti yanjye ubimenye. Message bari kukwandikira inyobeyeho. Naye acting. Cyane cyane. Nawe nabamenya kwa bari kukurebera koko niba koko. Nawe afite ukwihangana. Noneho rero ibyo bintu byose ni kwa mfano nta message. Kuchinga dukinishe mu bwoko. Itatekapto. Ibintu batubwiye byose byabyari byo by'imikino. Ugero kuri muyango. Uzu bwishimo rero mfite ubungu. So ahubwo muyango umubaze abyutse agasagara mwandikira message yo kuri umukunda n'agusa. Yo yo arabimenyereye kubera abafana ni benshi. Oya no abafana be bari benshi. Ari wakabona umuntu fana noneho hasanzwe azi uri hejuru uri hoti agahito wow ni nyine umusazi akavuga ati se none message wayatumwe ubundi byose ugasangara kwandika ka message k'umukunzi kari seri eh batsubiza kaya ka message naguseka nakoherereza sticker cyakindi kiri guseka Tibo kubera iki waje ongera mbaze ikibazo nyisubize oya ndabaza Tibo oya cyo kibazo cya muyango ndagikimbaza nyisubize none bwa kabiri kubera bagukatiye nabasha kumukatira mbaze ikibazo neza mbere ntago ari njye asubizaga byarirari nsubiza none nsubize nkabene imana Ramazani okay ubyutse ugasanga muyango yakwandikiye message ngo aragukunda muze guhurira ahantu ari bu hosting ni mugoroba agutemo kamwe akwemereye n'ikintu muri sirenge bitasinzuko ntago tukimenya wendo rapfa kumva gutyo gusa byo best Rero nsanze yanyandikiye message natangiye kumusura iwe hakiri kare abanza njya kwitanga abanza nkamenya ko mwamubaza muyaniwe wabyanditse cyane ikimenye wabyanditse ashaka kugira ngo wakubite narangiza asi kumuteza imisuma itatu ku ipine y'imodoka kugira ngo ngize guturika ntaze kuza aho hantu
kuburyo aramazana mu depan eh nanyikira inkuru nagume mu rugo nagume mu rugo nuba ngahita mubwira ngo ndakwanga ngo so message mwanga ntagurisubiraho cyangwa stika cyo guseka ngagurisubiraho cyangwa meze bibi ndo amasa ubarata aba bahungu binjira binjiranye ikintu cya briefcase dusigaranye iminota mike kwece muri kugenda na valise musigaye muri abakera rugendo muragiye muje gusezera ubu ngubu rero njewe rero njewe ndu umuntu ndi brand ambassador bamuhereza ngo ambassadoringa ahantu nawe yarebye ibintu ubu yabaye ngo umukire nawe umukire yashyizeho umupagasi umupagasi